Urumva, ni inshingano dufite zo kujyana ubu butumwa bw'ubwami. Nta bandi babujyana, ni njye nawe, ni njye nawe dukwiye kubujyana mu mahanga yose. Impamvu Imana itarimbura isi, impamvu Kirisito ataragaruka, Petero yabivuze neza, aravuga ngo si uko Imana itinze isezerano nk'uko benshi babyibwira, ahubwo ngo ibigira ngo bose bihane. Umugambi w'Imana ni uko abantu bose bahindukira, ni uko abantu bose bihana bakaza mu bwami bwayo, kuko ubwo ni bwo buzima yabateguriye. Tuzakomeza rero ahangaha. Uyu munsi twibazaga ngo ni ubuhe butumwa Yesu yigishije, kandi ni ubuhe butumwa ashaka ko natwe twigisha? Wibuke neza, muri Matayo igice cya 10, abwira abigishwa be ngo nimugende mwigishe muvuga muti: "Ubwami bw'Imana buri hafi." Arongera aravuga ati: "Kandi imperuka ntizaza keretse igihe."